muzime afande wanyu mukuremo njyewe nyobora urugamba dore rwabananiye. Nibyo jenerali Makenga aherutse gutangaza muri ntumwa muri bunagana. Abatipe bamaze kugera kurenza za ntuza za Gashungere, barenze za Shanju, baracyari gukubita. Noneho ubu bicaye za Ruhovu. Ruhovu ni iyo misozi ya Ruhovu yose iri gukontororwa na M23. Ubu nanyarukiye muri Sud Kivu. Ubusanzwe twatangiraga amakuru yacu mu bice nka za muri teritwari ya Masisi ya Rutshuru, ariko ubu noneho reka mbabwire ngo M23 urugendo yagenze igenda iri gukubura, urugendo yagenze igenda ikura inoze. Imboni zacu ziba zatwohereje amakuru, ngenda mbabwira ngo agace ku kandi ukuntu byagiye bimera. Ni ukuvuga ngo M23 yatangiye urugamba ku munsi w'ejo. Rekareka dutangire noneho turaza gukomereza aho yari igeze mu mirupuko, niho tugiye gutangira. M23 yinjiye muri Sud Kivu ivu iturutse mu gace muri ntuza muri Ngungu. Tubibutse ko Ngungu yafashwe na M23 na Gasake irafatwa, hanyuma abatipe bagiye barakomeza bafata barenze Ngungu, bafata aho bita Rufufu. Mufufu nini? Hari uhazi muri mwe? Uhazi muri mwe yandike munsi ya kumatera rero Munyaruka TV watubeshye. Ntabwo aho ngaho bagafashe. Nongere nugera Gasovu numva ko M23 itahageze, umbwire ati Munyaruka TV yabeshye. Ndeka rero tugende mu bice neza tubyinjiremo kugira ngo noneho twirase tageti nimwe. M23 turi kuyigenda iruhande. Munyaruka TV nta uko M23 itegura, niko na Nyaruka TV nayo itegura amakuru kugira ngo yabagezeho. Ibyo mbabwira ntabwo ari ukubabeshya, kandi bari ukubeshya nawe unyumuze. Wandike muri komantari uvuga ati ntuza Ngungu ntiyafashwe, wandike uvuge ngo Gasake ntiyafashwe, uvuge ngo nta mahoro ari aho ngaho. Noneho reka twinjire neza. Abatipe bamaze kugera muri Sud Kivu bafashe aho bita Kabingo, bamanuka Kamatembe, barakomeza bagera Kaguri ndetse no kubiko. Kubiko rero hari hariho defense ya FRDC. Iyo defense yari yavuze ati rero ikintu kiriho, tugiye gutegereza M23 nihinguka hano tuzayirasa. Nyuma yuko bamenye ngo M23 yamanutse yavuye yageze Kamatembe, baravuze ati mvasha niba bageze Kamatembe rero reka tubereke dukore kantuza ka urukuta hano tubakubite. Ukina n'intare ntagaze kushwanyagura, ako kanya ahise ishwanyagura Kaguri. Imaze gushwanyagura Kaguri ibigeze kubiko ako kanya rero ya defense igira ute irayishumika. Hano arama ntuzi bari kutwereka ukuntu ishumitse rwose. Uyirebye ukuntu iba yashumitswe, defense ebyiri zose zirashumikwa. Aba rero babara kuzishumika ntago byatindije M23, ahubwo yakomeje. Imaze gukomeza igera aho bita mu Nganzo, barambuka bambuka aho bita Nyabarongo. Abatipe barakuguruka ahubwo barushe Nyaruka TV kunyaruka. Bamaze kugenda bagera muri santere ya Rubishi. Santere ya Rubishi uzi ko wumva ko santere ya Rubishi atari muri Sud Kivu, anyomuze yandikara muri komantere hano munsi y'inkuru avuga ati rero mu by'ukuri Nyaruka TV mwatubeshye, ntabwo Rubishi rwose santere M23 iri kuyikontorora. Babwire ngo iri kuyikontorora. Aha imaze gufata intuza. Aha rero tubibutse ko hariho n'umujenerali dore ko wazarende iri kugenda ifata amaraka mwa bantu mwe. Sinzi umuzarendo uri buwe afite iranka rya Rushati, ntago araba ari umuzarendo udasanzwe, ariko umuzarendo ari kuba afite bagenzi be ba muyesikoti minzi, bafite AK-47, bafite Kalashnikov, bafite mashini igana imwe, bakagira RPG, bakagira za grenade zingahe, bakagira za grenade bashize ku mifuka y'amashati yabo, nta nifomu, urukweto ari kamba mbiri. Baraza bakavuga bati murabizi n'ikindi, uyu tuyoboye ni koroneli. Buri ijambo koroneli, ijambo majoro, ijambo general, ndakubwiza ukuri wazarendo ni umwenda wo kwambara. Aba batipe rero hano hari uwo bita General Mutayomba, bari kumwirukaho ukuzi
niba abantu barigeze babona imbwa zirukanka zumvishe intare, buri intare igeze iri mu ishyamba abahigi bagahiga, noneho intare ikavuga rimwe gusa, za mbwa zirirukanka kuko ihita izinga umurizo neza igaturuka. Hanyuma tuvuye aho ngaho, hano baba baduhaye amakuru mw'abantu umwe yeye, ku munsi w'ejo twanababwiye ko aba batipe bazimaze kuva muri Rumbishi barakomeje bagira za Gashungerere, bamaze kuva Gashungerere barakomeza bagira Shanju, ubwo turi muri Sud de Kivu, ntagire umbeshyera ko ndi muri Masisi, ahubwo njyewe nageze Sud de Kivu niho nibereye, ndi muri iyo misozi mbabwira. Ubwo noneho turakomeje, abatipe bamaze kugera kurenza za ntuza za Gashungerere, barenze za Shanju, baracyari gukubita, noneho ubu bicaye za Ruhovu. Ruhovu ni iyo misozi ya Ruhovu yose iri gukontororwa na M23. Rubishi yavuyemo, Gasovu yavuyemo, Gashungereri yavuyemo, Kaguri yavuyemo, Gasake yavuyemo, aho ndi turi hehe? Mukomeze wumve ko uzi ko atuye naho ngaho, gushe atangire niba yafite aho yahungira, afata itike agira ute yisubirireyo, kuko aho ngaho M23 yahageze. Kandi niba General Makenga niwe uherutse kuvuga ngo twebwe ahantu muri neo zacu haturi twafashe hari amahoro, amashuri aragera, bariga abanyeshuri, ariko munumve no kuba barakoze n'ikizamini cya Leta. Buri ikizamini cya Leta kiba giturutse muri Minisiteri ya Leta, kiba cyarateguwe n'abakozi ba Leta, bivuze ngo kuba barazanye icyo kizamini muri bunagana bakagikora gicanga, bagakora ikizamini cya Leta Kirorwa, bagakora ikizamini cya Leta Nyamitabu, bagakora ikizamini cya Leta Rubaya, bagakora ikizamini cya Leta Mushaki, bagakora ikizamini cya Leta, bivuze iki? Aho hose hari gucungwa na M23. Ni ukuvuga abatipe byanze bikunze Leta nayo ishobora kubibemera no kubura uko ibigenza, ibihugu byinshi birabemera no kubura uko bavuga, ni kwa kundi abantu benshi bareba umuntu yisariye barangiza bakagenda bakavuga bati gutya na gutya, bakavuga ngo uriya ni ibiki ni ibiki, kuba burya ngo umwana murizi buriya kuba gisegeta akomeza kugenda akarira agaca hirya no hino, nibyo bituma akenshi aba bazungu cyangwa se ibihugu bikomakomeye bikomeza kwandika bivuga ngo ngumva ngo dusohoye itangazo ngo rivuga ko twamaganye ibitero bya M23 RDF. RDF yageze muri Sud de Kivu itigeze yambuka n'ikiyaga cya Kivu, hari abaherutse no kwandika kwerekana inkuru ngo ariko ngo RDF ngo ubwato karuhariwe bwambutse amazi yanuza. Aya ni amakuru igisirikare cya Kongo cyatangaje kivuga ko ngo ubwato bwa RDF bwa bamwe ba marine ngo badasanzwe bambutse amazi ngo baza muri ntuza muri ngo hafi y'umujyi wa Goma. Reka rero turacyari muri Sud de Kivu, aha ngaha aba rwose abatipa baduhaye amakuru mw'abantu umwe none ubu tugezaho rero urugamba ruri ubu. Aha ngaha Nyaruka TV yahabonye amakuru mw'abantu mwe, aha twari turi kubabwira ko Rubishi yafashwe, Kaguri yafashwe, kubiko batwitse defense ebyiri zari zigize akari akajya he ziyobowe na generali na brigadier generali Mutayomba, ubungubu bari kwirukanka kubera kumva imirindi y'intare za Sarambwe, barakomeza Gashungereri barahafashe, barakomeza bafata imisozi ya Ntuza ya Gasovu, ubu imisozi ya Gasovu igiye gukontrolwa na M23, bambutse bagera aho bita muri centre ya Gasovu nyine, ahari harimo Ntuza wa Zaninari yarabiciye bigacika bigaturuka birukanka bava muri uwo mujyi barahunga, ndetse n'aho bita za Siraro, Siraro abantu bo muri Sud de Kivu ndakeka muhaza Siraro, uri ku birometero bikeya ngo ugere kuri Kavumu ku kibuga cy'indege cya Kavumu ibukavu, ubu neza neza uri hafi kwataka ndiye kababwira ngo buriya intambara iri kuba muri Sud de Kivu, murumva utwo duce twose twafashwe ku munsi ku masaha 24 ataragera, biroroshye biragaragara ko Sud de Kivu yoroshye kuyifata,
ni imisozi iritambara ari buri uguteye umugongo umurasa bitavugwa niho hano zantuza bageze cambombo bavuye siraro bagira cambombo cambombo abantu muri yo ahangaha niho ime 23 ubu ngubu iri kukubitira icyo bita wazarendi iri kwirukaga noneho iraza guhura n'abantuza n'abandi bari barabice bigacika ingabo z'u Burundi nazo zari zaraje ziba hafi aho ngaho ngo ziba muri groupe ya Red Tabara abo ngabo nabo ni ukuvuga ngo bitegure umuriro watse ukongera ukaza kureba abo bita abantuza ba aba bamwe bahura bahanganye na Colonel Makanika nabo kandi Makanika nawe nubwo ubu ngubu yamaze kugiramo abandi bari kumubavangira kuko no muri parti yanga naho ntitwabura kubivuga ko muri ntuza muri mu makuru turi gukurura hari kuba arundi nawe wamaze kwitandukanya na Makanika akaba nawe yaremye ndi mutwe uwo mutwe rero akaba yarabanye yarayobora uyu mutwe waje kuvamo ingabo za Makanika zatwirwaneho ariko umutwe witwaga Gumino uyu mutwe wa Gumino waje kuhinduka bwo Makanika yari uwakera uyu mutwe muri turabona nabaye nk'unyaruka gatoya ngeri murenge imurenge hari hariyo hari umutwe wa ntuza wa uyu Colonel ndamwibagiwe ariko ndaza kumushaka nyaruka TV ranyarukira iraza kureba uyu Colonel yarayoboye ingabo zitwa Gumino na abaturage b'abanyamurenge birwanaho ndetse aza gusimburwa na Colonel Makanika uyu Makanika rero akaba yarahanganye n'ingabo z'u Burundi zikomeza kugenda zambuka ziza kugira ute kurya inka z'abatutsi b'abanyamurenge ndetse no kwica benshi hari abisha abantu benshi cyane hari n'ubundi bwoko bwa bahura bahanganye nibwo ndetse n'amayimayi nyinshi yari aho ngaho yakomeje kugenda ikomeza kubuza abaturage amahoro bituma rero aba banyamurenge ndibutse baba nyaruka TV irayitegura iba yagize icyo usabwa n'iki ni ugukora subscribe comment ndetse na share kugira ngo amakuru yacu akugereho aho uherereye hose nta kindi kintu usabwa nicyo ngicyo rero aba baturage batwirwaneho bahora barwana n'abafurero aba bafurero ubwoko bw'abafurero nibwo buhora buhanganye n'intuza na ndetse na mayimayi ihanganye na twirwaneho yabanje guhangana n'umutwe wa Gumino umutwa Gumino ndaza gushaka n'umuntu uyobora nawe wamaze kongera kuzamura indi mitwe bitewe n'uko yabonye ko Makanika toroshye ariko tubibutse ko na Makanika hari agasigisi ino n'amakuru agenda ahuza na M23 bivuze ko kuba M23 yageze za siraro akagera za cambombo bivuze ko bashobora kuzahuza umukino ugasanga sire kivuna nero kivu rwose byamaze gukacira noneho reka dusene abasubira gatoya dusene abasesengura ku kintu kimwe ni ukuvuga ngo muri side Kivu utwo duce twose twafashwe Minova za ntuza za bitonga ejo bundi hirwa imirwano ya yindi mu rupuko benshi barakuvuga agasozi kadumba kagasozi kadumba ko kabaye urukwi ariko M23 iri gutanga isomo ku ngabo z'abarundi aba barundi nabo bakomeje kugenda bapfa ubusa hari n'ikintu nyaruka TV yibaza se aba bantu tunyaruka tugasanga imirambo yabo ni nakarundanga ibi bintu byifashe bite abantu uragenda ugasanga ku urugamba rumwe rwamaze amasaha 6 harimo ingabo zigera kuri 20 zapfuye z'igihugu kimwe igihugu kiri hanze igihugu kitagira n'agace n'akagabane kuri iki gihugu barwanira noneho abasirikare b'abarundi bari kurwana nabo basuzugurwa bikomeye n'ababazarendo hari umugabo aherutse guhaguruka arazamuka aragenda ngo ajya muri defense y'abarundi ngo arababwira ati rero mwa barundi mwe n'ubundi tuzi ko muvuga ururimi rw'ikinyarwanda nta kigenda cyanya ahubwo izi ntwaro mufite muzime afande wanyu mukuremo njyewe nyobora urugamba dore rwabananiye aba barundi barareba ati ngaho ngamugabo urumva watuyobora ute uyu mushinga ntahate yaturutse ibyo n'agasuzuguro kamaze kuzamuka ku rwego ruhambaye aho ingabo zifite igihugu ingabo zifite ibikoresho ingabo zitoje
zifite igihugu cyabo kifite imipaka, nta wagisagare nta wagirutse wowe mukambuka mu mugiye kugira ute, nta ugiye kubungabunga amahoro kuko nawe ubwawe nta ufite mu gihugu cyanyu ngo nurangize ugire. Mu gihugu cy'u Burundi nawe hari ntabwo uri kuvuga ngo ngo hari umutekano, hari ibibazo byinshi, hari ibibazo by'ibisasu biri kugenda biraswa muri Bujumbura, hari benshi bari kwinubira ubutegetsi, hari benshi ntuzaro General Major Bunyoni ubu ngubu abamushyigikiye baravuga ati yaba yazamukaga gato nimatuka pa bakabateye kudeta. Ya ni amakuru tugira tubiri, reka rero tugarutse hano, tugarutse hano tuvuye muri Sud Kivu, reka tugaruke muri Masisi. Muri Masisi reka turasa nawe ubwo tugiye kuzunguruka, tuzunguruke duturutse twaturutse Ngungu turenga Gasake, dufata ntuza za Bihovu iyo ngiyo, turamanuka Rumbishi, tuzamuka Gasovu, tuba tugeze ntuza Siraro, ubu twari turi duhagaze tugeze hehe, turi kuruhuka. Nyaruka TV yariruhutse iri kugira ngo irebe ko yanywa gutuzi, iruhuke Icyambombo. Aha Cyambombo niho hari ka ntuzi icyo bita isasu ririmo ririmba, ariko tubaye turuhutse turaza kumenya amakuru yabuze gukurikiraho mu kanya, kuko no mu kanya imboni zacu zirazira aho ngaho. Nyaruka TV yaranyarukiye aho ngaho, hanyuma niturajya tumenye tuti noneho Cyambombo barahavuye bagiye he. Reka rero tuse n'abagaruka kugira ngo noneho n'umuntu utuye mu bice bya za Masisi nawe ataze kugira icyo yumva cyangwa se yumve ko Nyaruka TV yahageze. Noneho twavuye Cyambombo twagiye Minova. Minova hafi Rwagara, Ndumba, Bitonga, Karungu, aha hose ni ndazabwira mana ahantu twita Nyenyeri ho hamaze kuba iki, ntabwo hakiri ikibazo kuko twakundaga kuvuga ngo habaye imirwano ngo Nyenyeri bwira mana ahangaha nta kibazo, kuko niyeme 23 hashize ibirindiro nta kibazo gihari. Mbabwire ko n'igipolisi cya yeme 23 cyamaze kugera Nyenyeri, kandi ahantu yeme 23 yashyize igipolisi cyabo, sinzi niba mwaramenye ko yagize igipolisi. Ebe 23 ifite igipolisi, ifite ibikorwa iri kugenda byose, ibyo basanze biri gutangira biri gukomeza bakanabihamagarira abaterankunga bakomeye. Nibyo General Makenga yavutse gutangaza muri Ntunga muri Bunagana, hari urugomero rw'intuzi rw'amashanyarazi ruri gutegurwa, abazungu bararaba mu gitondo, abashinwa barukora, ntago bigeze babuza, babacungira umutekano bagatambuka bagasuhuzanya tafande abari. Rero muri iyi misozi ya Bitonga, misozi ya Rwagara, misozi ya Karungu, misozi ya Ndumba, imirwano n'ubundi ikomeje kugenda iraswa buhoro buhoro, habaho kugerageza amahirwe. Ni ko nako byagenze muri uyu munsi, aho ingabo za Sadeke ndetse nubwo bari kuvuga ngo ni Sadeke, ariko tujye tunabyumva kimwe, Sadeke ntagirare ku risasu nyirizina, igerageza amahirwe, yagerageza amahirwe bakayicamo bangahe, bakakurasira kabiri bakiruka, nta segonde bagomba ku rugamba. Iyo bagerageje amahirwe bakabona baravuga bati wazare no mujye imbere, kubera ko wazare n'ubwo yatangiye kubona udufaranga, iri guhembwa amadolari 30 ku musirikare, amadolari 30 ari kuri kora. None ariko ukuntu biri kumera, ukuntu biri kumera nuko Wazarendo iri kugenda bakayibwira bati genda mujye imbere, Wazarendo ikajya imbere, yamara kujya imbere noneho kugira ngo noneho barebe niba yeme 23 iri muri ako gace bagiye kujyamo, barangiza bakagenda. Yeme 23 ikaba iri kubareba, kandi bose biri kubareba hose uko bameze, ibice barimo n'iki byose. Noneho aba type bakabagara rero mwebwe mujye imbere, none yeme 23 ikabareba ikareba ukuntu bari kumanuka, yarangiza ikagenda ikabihoreye, ikareka groupe ya mbere igatambuka, iki groupe ya kabiri kaza kuko baba bapanze icyo bita extended. Noneho fast ntuza ya partuni ya mbere yari ya defense pata igatambuka, yatambuka bakayihorera defense, bari babareba neza bamudahushwa bayeme 23 babareba, barangiza bakagera babona bageze ahantu mbese bari bubone uko bafata neza neza umwe muri babandi, bakareba umwe mu kubita mu mutwe gusa tagite bari pa rasu wa mbere hasi mu mutwe pa wa kabiri hasi. Noneho Sadeke yabyitegereza ikareba atari ka batipe
kutubona uwa mbere agiye hasi wa kabiri akaba agiye hasi bite ati force zacu mukore wizitro bagakora wizitro bagahita bacaho rero ibi nibyo biri gutuma akenshi Sadeki iri gupa ihora ipanga kubera ko nicyo cyayizanye ariko irahora mu mipango kuva ati dufite gupa tugogoma kugira operation mu operation runaka bakayishyiraho operation vengeance kajyaho operation ngo igicuku kinike ikajyaho bakajyaho operation M23 ikajyaho arangize zose zikagenda zipfira he mu magambo. N'uyu munsi bagerageje kuataka umujyi wa Sakwa kugira ngo barebe ko batera Sake ariko basanga urukuta ni rwarundi gusharinga kuko umuhungu w'ingabo za M23 ubu yahashyize ingabo nyinshi none mwa yora bice bya Sake kubera kwizi ko utundi duce twose yamaze kudukura muri ni strategy ikomeye M23 yakoze ni nako kandi riko satira umujyi wa Ntuza wa Bukavu gufata Bukavu abatipe niho bari barimburiye ibintu z'ibirindiro bya Sadeke byose y'ibiro bikuru byari byaragiye hehe Bukavu no kuvuga ngo niba mara kwimurira ibirindiro bamba Bukavu bamaze kuyifata dore ko Ntuza Sadeke byo bayigeze kure ntago ari nini nkano nka Masisi ko kumbuka Masisi yo bamaze kuyigeza kure cyane ibintu rero nibyoroshye noneho bagerageje amahirwe biranga byanze abatipe hano bagerageje amahirwe mu Sake bakomeza kurasa bitegira uko bimeze biranga birabananira barangije mu gihe cyamaze nk'amasaha abiri gusa urugamba rwa rucecetse amasasu yaracecetse atakiryamira ipuku yayo ikomeye ariko urwo bwabahabonye rugatsindwa. Reka tunyarukire hirya rero tujye hirya za Gisuma mu Gisuma za Gisuma twabwiye ko M23 yagize urugamba rutoroshye ubwo yari ihanganye na Ntuza na wasarendo n'abarundi bageze hariya n'abacancuro kuko indege igenda ikabazungurutse ibyo bice byose ariko tukiraho M23 kuba yafashe biriya bice byose bya Sud Kivu bivuze ko kiriya gice cyose cyabaye ikirere cya M23 kuko zahanyuze indege rero ishobora kuzagenda ikaba yafata igakohereza abasirikare bakagera za Masisi zone biragoye. Ni ukuvuga ngo kugira ngo abasirikare bongere kubona inzira ijyanwa n'indege nibadahagurukira igoma bazahagurukira igoma baceza bazunguruke Bukavu ku kibuga cy'indege bagende bajye kugwa za Warikare n'urugendo rukomeye cyangwa se bavi Warikare bave Ntuza mu bigo bitandukanye bya Kinshasa cyangwa za Rugumbashi cyangwa za Matadi cyangwa za Kitono nk'uko ariho special forces ziri kuva bagende bagwe hehe Warikare. Niba bagwa Warikare bazazamukana indege zizamuke za Rwashi zikubita aho ngaho zibone zizamuke n'amaguru bagera kuri Masisi zone n'urugendo rukomeye. Ubu ngubu M23 kuba yafashe biriya bice rwose yakoze akantu kadasanzwe ni ukugota umwanzi ukamubumbabumba ukamushyira mu gico nk'uko bavuga bati ntabwo tuzagira mishyikirano igihe kizagera bahamagarire M23 cyangwa se banayipfukamira bavuga bati tugomba kujya mu mishyikirano. Twageze Gisuma hari kubera imirwano itoroshye mu gitondo kare hari imirwano karahabuta imboni yacu mugenzi wacu ka Mzinzi ari ubungubu niyo yerekeje mu kanya nka saa 12 z'umugoroba turaza kuba turi kumwe nawe cyangwa se mu masaha araba yamaze kuboneka turaza kubagezaho arasa turaza kumuhamagara hanyuma tubare mu kiganiro tuze kumva uko byifashe muri Gisuma kuko muri Gisuma uko niho ubu ngubu imirwano iri kubera tumaze nyaruka TV kiriyo n'ubundi ubwibi niyo ariko twavuze tureka tubanze tubahereze ku ncamake y'ukuntu muri Gisuma byifashe. Muri Gisuma rero bagerageje gukora uko bashoboye kose baza no kwibyina insinzi barabyina bati twafashe twagaruje duce twici sinze abantu benshi babonye ama video atandukanye bavuga ngo twafashe duce twinshi ngo twatwatseme 23 ngo bice bitandukanye ibinyamakuru biri kwandika ibinyamakuru biri kuvuga abanyamakuru bari kuvuga bati twafashe ibice bitandukanye ngo babyatseme 23 inkuru ukayivuga uzi neza ko ingabo zanyu zahashiriye uzi neza ko ingabo zanyu
waza rendo ababyeyi babyaye rwose muri iki gihe ni ukujya dusenga. Waza rendo yakubitiwe yemwe 23 bakubiti barabibaze ibarenga za ntuza za mema irabakomeza irabajugutana irabarenza muri Masisi rero katsuze n'abavuyeyo muri Nyiragongo nibundi ruracyabimbitse ni ya ntuza ni rwa wundi urindiri imbarutso ni wa musirikare uri kuri tageti gutya ategereje ko pa abo kurasa ariko igihe bizaba bigize ngo pa igihe umuripuku uzabutange babwize ukuri tuzamenya umugabo n'imbwa ntawe ntutse ntawe ntutse ahubwo noneho ndagiraga mu mbaha makuru. Reka rero tunyarukire muri Rwindi. Rwindi rero n'ubu haracyageragezwa amahirwe yose ashoboka zaba icumbi n'uko nguko baracyagerageza kurasa za Kibirizi Kanyabayonga naho nuko tubibutse ko rero General Kabundi yavuye muri Kinshasa yagarutse yahawe none yamabwiriza anayemeza ko byanze bikunze mu gihe gito cyane arabamaze gukura mu Rwindi. Uko uyu mugabo agenda yo avuga ko agiye guhangana niko nabwo avuga ko abayeme 23 nayivuga iti tugomba guhangana nawe natwe ni kumwereka ko badakina. Rwindi rero bagerageje hano bashize mu indake ariko tubibutse ko M23 iri mu gasozi ka Kabasha. Aha rero hari kwiga operasiyo idasanzwe ishobora kuzakuramo icyo gikwazo. M23 iri gutegura abasirikare babandi bagashoka babandi b'icyuma b'inkota yaka bamwe bagenda ninjoro bugacya bagukuriye ikibazo bamwe bagenda kumanywa izuba riva bukira ibibazo bikemutse abo ngabo nibo bari gutegurwa bagende bakuremo zirandake bagende babaryamire babaryembuje buriya uko intari nyomboka buhoro buhoro ni kwemye 23 iri kugenda ikora ama operasiyo menshi inyomboka buhoro buhoro ikagukuremo ibibazo. Yakoze operasiyo idasanzwe ikuramo rubaya abantu benshi turacyanavuga iyo operasiyo. Nyaruka TV irashaka kuzinjira neza neza muri iyo operasiyo uko yagenze n'uko intambwe yagitera ndetse n'ibindi bibizigo no mu mashuri. Iyo operasiyo yakagombye kwigwa mu mashuri ni operasiyo zagiye ziba ari operasiyo yayobowe na James Kabarebe iyo ni isanzwe iyo yabereye Gitono. Izo ni operasiyo zikomeye hariyo operasiyo zagiye ziyoborwa zabaye operasiyo karuhariwe yabaye Nyayisraheli babohoye imbohe zabo zari zibohoye muri Uganda kuri Atembe ku kibuga cy'indege. Iyo operasiyo nayo yakemuye ibyo bibazo. M23 nayo operasiyo yakoze yagomba yakuyemo rubaya igakuramo bihambwe ni operasiyo yari igiye gutabara abari bagiye kwicwa ni operasiyo igiye guhana na operasiyo n'ubundi yoherejwemo General Ibingira. Uyu nguyu nawe ngo yoherejwe muri operasiyo i Butare yari igomba kujya gukemura ikibazo cy'abantu bari batangiye kujya kugira ute gushaka kwica abandi ntabwo ari no kubashaka kuko bakoze ibikorwa bidasanzwe bakoze ubwicanyi buhemba burenze ubwicanyi ndengakamere nibyo biri kugenda n'ubundi biba propagande muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nako kandi hari amakuru yo kugenda kuri uravuga ko FDLR ngo yamaze kujya ku mipaka ariko impamvu ari kubikora bari gufata FDLR bari kubatera izi forces za FDLR n'ubundi ntacyo ziri kumara ku rugamba reka ahubwo tuzijyane ku mupaka zibe zirebana neza u Rwanda. Uhagaze ku mupaka wa Gisenyi nako wa Rubavu yarahindutse uhagaze ku mupaka wa Rubavu na no kuri Petit Barrier abureba kuri Petit Barrier niba hari uringuye uhagaze aho ngaho hengereza urebe reba abasirikare bari aho ngaho bavuga ngo ni abakongomani urebe urabona ari FDLR u Rwanda rurabizi aburengo nibo bashaka kuzahungabanya umutekano mu gihe cy'amatora. Tubibutse ko kwiyamamaza mu Rwanda amatora azaba kuri 17 kuri 15 z'ukwa karindwi ndetse na 14 z'ukwa karindwi mu mahanga rero akaba ariko byifashe amakuru yacu rero bisaba kugira ngo ukore subscribe kugira ngo ujye uyabona 5/5 kandi icyo tugusaba ni ugukora share kugira ngo noneho wabihuri hose udukurikirane kuri Nyaruka TV. Amakuru yacu rero nakagaruka. Ciao.